Sha ubu ngubu inshuro ni yakangaye. Bwa mbere urabizi wanyuze mu myanya y'intoki, ubuse bwo uraca he? Ndaguca mu kwaha. Kwaha ko ngiye kugukubita se nkakuvunagura, uracamo gute? Nkakuruza ururimi nkacamo. Ngaho camo turebe. Wowe rero uri kumbabaza. Ikindi gihe ntuzongere gutwara ururimi rwawe hanze nk'imbwa iri ku mugongo. Man, ko nabonye ejo wataje amaso yavuyemo yanatukuye, wari wabaye iki? Urabona yateka ibiryo bigashya se? Man, muri ino minsi ibiciro by'amakara byarurira, ahubwo nyibwire icyabiteye. Mwana, ejo nakubise umuntu ndamucurika byatari. Man, uramukubise se wari wabyimbirwa? Wapi nyine, ni ukubera ko ahantu nyine byandumye tu. Asundi ko ndeba urimo agenda unyisha inyuma, ubundi bimeze gute? Ko naguze makuru we. Reba imbere. Buriya se nase ni waguha? Ura nyine ni wa wundi ejo bundi yankubise nyine akanca. Kariya se kariya karanda kereka abantu nyine gereka. Kara kibekeze. Tugende. Bakama kagani ko kankubitiye umuvandimwe. Abo se nawe mwumva wize. Wereka se. Muvandimwe rwose mbabarira rwose ntabwo nzongera, muvandimwe mbabarira rwose ntabwo nzongera, mbabarira.